Donc, quand on a dit à projet 3, il posait, nous courons la beach, il a ça à l'huile de l'huile, ils ont ça à l'huile de l'huile, on peut pas aller, il a l'huile de l'huile, ariko sanaba rwabuzuburo kandi bashobora guko ariko mu dukore icyo kintu zahaba abantu bose uburo bwo kugira ariko mu zina bwo reka dukomplete yo tere jambon mu dukore ibyo yavuze ni professionnel ariko mu yandi majambo nabyo kwa ko tuvuga ko ibyo zo gushakisha iyo twavuze ngo ni bizu twabwiye ko kurya mu biganiro byo mu gitondo byo ku manywa mureba ko twari tuvuga ko hari ibintu byinshi dutegereza gushakisha kuri buriya bwicanyi bwo mu gatondo kuko ndashaka gukompleta ibyo amaze kuvuga sinzi umuntu n'umwe ushaka kuvuga ngo turasa n'abasubiye inyuma kandi dukomeje mureba ko twabwiye ko FNL yacitseho si ko se tuzi ko twigeze kubabwira ko ariwo perezida wa FNL w'iri shami rya Jacques Bigirimana wigeze kuvuga ngo azopimwanye atamuzi ushobora se n'umuntu ukikonsotemo sinabibabwiye naravuga abantu ntibafashe kuraje ngo baje kwa Jacques Bigirimana izo deklarasiyo zose tuzifate turabona amafaranga uno mwanya amafaranga deklarasiyo kurya yari sekereteri general wa parti sitadire yaba afite amahirwe menshi ibyo wavuga ni twari twavuze ni mu buryo bwo gushaka amakuru tukayakonekita kugira ngo twavuze nka kare amwe akatugeza ku yandi andi akatugeza ku yandi andi akatugeza ku yandi tukagira base de done ya buriya bwicanyi bwo mu gatondo aka kaelema perezida Olivier yavuze burya mbere indi yari yagashyizeho efekitivuwe mu kubwira ijambo nari kandi nshaka ifo ko tugira base de done ya buriya bwicanyi bwose atravere yabo duhe tubona kubwinjiramo atravere y'abakoze amadekorasiyo atravere y'amakuru yari twumvishije buriya twamaze gukorwa ibyo bintu porofesiyoneri n'ababizi bushakisha aho butangirira bikabageza no ku bindi profete ni base de done ya buriya bwicanyi bwo mu gatumba ikenewe kandi ibikenewe n'abantu porofesiyoneri bize amategeko ni n'uburyo ni uburyo kandi uburyo bukavaga muri mwe njyewe dufite jenesi tuba dufite imbaraga zose ndabashimiye